Canario, vamos ali fazer isso. Vazio, falei placa. Mas acusa como uma cara Aka njye numvise avuga nyine nkaho wenda hari ibintu ufite mutumvikanye nace yakubujije ngo ureke. nabyo bihuse Nta bintu yakubujije ngo ureke? nabyo Kandi yambujije yavuze ngo hari ibintu ngo iki? Ahubwo ibyo bintu ni ibiki? ni kwa kundi umuntu aba ashaka kwiregura nyine tu yafashwe akabura ahantu hera nyine yiregura Nta ko kibazo mubajije mwari ngo ni ibiki mufitanye? se nta kibazo nari mfitanye nawe Yo, what's poppin' Kigali Smith, so draw bang after bang after bang. So today we are back. Yes, I'm back with another bang. It's a loyalty test. Dukomeje gusukura umujyi, dukomeje gutaka vuyo gahunda ni yayindi kabisa. I have to make sure ko umuntu wese uri mu rukundo uri mu mujyi wa Kigali agomba kuba ari safe, urukundo rwari clean. Are you ready? So ready. Egera hanga dukorane loyalty test. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Umeze neza? Meze neza. Ndi kumwe nande? Nina darling. Nina darling. Nina? Darling. Darling. Nina darling. Niyo mazina yawe? Ngiye ndashaka amazina yawe, amazina yawe, amazina yawe. Of course. Nyine nanjye hari ukuntu ngiye nitwa Gasana ariko nise the real Gasana. Wewe witwa nde? Nina Charlene. Igikinyarwanda ineza ineza Nina Charlene Nina Charlene darling my nickname your nickname yeah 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 ha ubu ngubu ndi kumwe noneho nande Nina darling ndashaka amazina yawe my gosh Nina Charlene ineza Okay. Uremera ko dukorana loyalty test? Yeah. Yego. Nina Darlene, Nina Charlene, Nina Ineza. Ni muntu ki mu buzima busanzwe akora iki? Egera ngo ko wampunze. Ntabwo nagonze. Yeah. Nina Darling. Nina Charlene Ineza. Ni umukobwa nyine witurije tu. Ukunda kumva indirimbo wane ukunda kumva indirimbo ni iki ukora kugira ngo ubeho ni iki ukora kikwinjiriza amafaranga dekorasiyo kuri boro bya decoration mu makwe mu biki amamaza nta kibazo indabo ni indabo gusa ibintu byose bijyanye n'indabo ubu ngubu uza amoko y'indabyo yose ntago ari yose ntago ari yose okay let's go let's get it ufite aba boyfriend bangahe mfite umwe kuseka ko mvuze ngo ufite aba boyfriend bangahe mfite umwe ariko hari ukuntu abakobwa baba bafite wenda umukunzi umwe ariko hari n'abandi bahungu babatirita benshi cyane si wizi se tereta ntabwo wabuze umuntu kugutereta ariko nkundana n'umuhungu ukundana n'umuhungu umwe ugateretwa na bangahe ntabwo nzi umubare ni benshi cyane ntabwo ari benshi cyane ariko nyine nkundana n'umuhungu okay umukunzi wamara igihe kingana gute egera ahangaha kwanza ngiye wika amagara ahangaha wowe uragikora ureba hariya muri kamera mumara igihe kingana gute girlfriend wawe boyfriend wawe sorry kandi nkubwiye girlfriend wawe isa ugahita oya nyine impamvu nari mbigizeho ikibazo nyine byari bindi girlfriend isa igira nawe ngira okay boyfriend wawe mara igihe kingana gute one year maranye umwaka umwe wow that's massive umwaka umwe rero ni muremure umwaka ni muremure ntabwo ari muremure amezi 12 urumva ari make make cyane cyo kuzashobora kuba ari muto bitewe n'igihe mushaka kuzamarana right yeah sibyo umwaka urabizi nyine nuko nabikubwiraga ni muremure ngiye kuri njye Mano si kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa 12 urumva ukuntu ari kure cyane ntabwo ari cyane cyane hari impamvu nyinshi zakabaye wenda zari kuba zarabatandukanye ariko still now muracyari kumwe muracyubaka urukundo gake urumva atari umugisha wa danje nirebanga rero mwakoresheje we n'umukunzi wawe kugira ngo kugeza n'uyu munsi mwe mukiri kumwe hari byinshi byabaye
byakaba byarabatandukanyije. Ndabizi mu gihe cy'umwaka ari muremure, impamvu mvuga gutyo ni uko mu rukundo uyu munsi bimeze neza ariko n'ejo bimeze nabi. So ni iri banga. Ibanga naryo just turizerana kandi nta nubwo hari ibintu bantu dukunda gukora naho ngo stalking, wenda nk'umuntu mukundana ntabwo mbikunda, ubuse najya kumustalkinga mibiki? Just amenye izanjye, amenye izanjye, tukamenya naho turi buze guhuriza. Okay. Umukunzi wawe mwahuye gute? Ye kari ibisazi we. Ibyo bisazi dusangize. That's crazy. That's massive. Okay, let's go. Just twahuriye mu bukwe to. Mwahuriye mu bukwe. Nyine dusangiye dutera isitori. Byagenze gute kugira ngo akwa approaching cyangwa nawe amwapproachinze? Aho ngaho ntabwo just twahuriye mu bukwe, uri kumva? Hari ukuntu gutya mu ryari ryari 2022 kwa 12 mu mpera z'umwaka niko umwaka ugenda kurangira. We yaje mu bukwe ari kuri kote y'umuhungu, ngenda ndi kuri kote y'umukobwa. Ya mu bukwe hagiye haba ubukwe nyine akaza kuba after party. Mu bukwe nabo twavuganaga n'ubundi kwa twe tuziranye, abwo muri after party kuko twa twagiye muri club tanya gucira ngo kwa kwansaba namba tazimoha tanya kujya tuvugana gake kuri abo twese dutangira iby'inkunda. Yatuvugana ko kwezi kurarangira 2-3 kwezi kwa kane. Kwezi kwa kane nibwo mwakundanye nyine? Ukwezi kwa kane tumaze kumenyana. Ukwezi kwa kane nibwo mumaze kumenyana, nibwo mwahise mu mpera z'ukwa kabiri? Wizera ko umuntu mushobora guhura gutya rimwe ugahita umukunda ku buryo byahita bivamo ku munsi ukurikira? Nimba muhuye wenda uno munsi turi kuwa mbere, mwahura ejo kuwa kabiri, mwahuye kuwa mbere kuwa kabiri mugahita mutangira gukundana, ibyo bintu wabyizera? Wenda biba byagenze gute? Ntabwo mbizi nyine, gusa urwo rukundo ntabwo rushaka kuramba. Urwo rukundo ntabwo rwaramba, byagenze gute? Irari. Sure. Nasa mwagiranye irari, none se gute umuntu muhuye rimwe mise muvugana umunsi ukurikiye mutangiye gukundana, simuziranye nyine? Gusa kuba byabaho byabaho nyine, ushobora no kuba naramba nawe wamenya abantu bose ntabwo tumeze kimwe. Gusa nyemba numva ari irari to. Ntabwo birakubaho. Okay, ni iki wishimira mu gihe kingana n'umwaka umaranye n'umukunzi wawe? Ntabwo ntera stress kandi turanumvikana. Ntabwo utera stress, ubwo ushatse kuvuga iki? Nyine hari umutipe wamukundana ari kumva, hanyuma akagufuhira bya danje, nyine akagutera stress kubera ngo ntabwo akambara gutya, ntabwo amera uku nguku, ntabwo banumva nyine nko kumbuza amahoro. Uravuze ku bintu by'imyambarire, ni ikihe kintu wowe uba wumva utakambara ujye mu bantu? Ikintu atakambara ujye mu bantu ni bikini, naho ibindi byose nabyambara. Giyati, ibindi byose wabyambara? Hari imyenda umuntu yambara ukabona nyine ko ari imyenda wenda ishobora nko gukurura abagabo. So iyo myenda uyambaye uri kumwe n'umukunzi wawe akakubwira ngo imyenda yireke ntabwo nshaka kuyambara, umukunzi wawe wamugumana cyangwa wakambura imyenda? Ntabwo nayambara, si tuba twarahujwe n'imyenda? Ntambwira bwo niba utabashije kunyakira uko ameze hari ibi twabivamo. Ni ukuvuga ngo iyo myenda umukunzi wese wabona mwakundana utakakira ko wakambara ibyo ushaka byose ntabwo mwakomezanya? Ntabwo twakomezanya. Njye se kuki natamubuza ngo ibyo? Nshobora kubwira umutipe ngo sinshaka kuzajya nkubona wa dripping, yambara nk'abantu bakuru, yambara udutise gusa n'amashati, nibyo numva nyine binyuze. Ushaka kubimubwira nawe akanga kubikora? Ese kuki mu gihe yumva yuko atakora icyo kintu weho wagikora? Umukunzi wawe uramwizera? Ndamwizera. Ni kangahe ku ijana? 80 ku ijana pe. 80 ku ijana wizera umukunzi wawe, kubera iki 20 gasigaye? Numva ngo umuntu ukunda wakabaye mwizera wenda nk'ijana ku ijana. Si umwana w'umuntu se? Umwana w'umuntu. Kimwe nawe ni ukuri umwana w'umuntu. Of course. Wigeze ugerageza guca inyuma umukunzi wawe? To be honest. Byari byagenze gute? Njye twari twashwanye. First of all, guca inyuma z'icyo ari cyo?
Wastati niki? Ariko ngiye guca inyuma ku mukunzi uko ngiye mbyumva ugomba ni ukumushitinga like ukajya muri relationship n'undi muntu. Wigeze ujya muri relationship n'undi muntu kandi uri kumwe n'umukunzi wawe? Byari byagenze gute tubwire? Si ngombwa kubwira twari twashwanye nyine tu. Oh, okay. Mwari mwapfuye iki? Twari twapfuye ikintu cy'amafuti pe. Okay, what's that? Reka mutipe nkundana n'umuntu ndi kumva mbere nyine yagiraga ibintu byo gufuha cyane yambonana n'undi muntu cyangwa se yaba yarapostinze nk'umuhungu akabijyaho ikibazo kandi ngipostinga umuntu ashyizeho caption ya danje nta kintu yabitwaye ukibaza se we ahora postinga abahungu gusa ibyo rero twapfuye nyine ntabwo ashakaga ko napostinga undi muntu undi muhungu se kandi ngira inshuti nyinshi z'abahungu pe ugira inshuti nyinshi z'abahungu none se ni ngombwa ko nimba blackinze n'umukunzi wawe hari ibyo mutumvikanye ukijya mu yindi relationship direct ako kanya nanjye sinzi ibyo ari byamfasha sibyo ko natagize nanabikora nyine direct ntabwo byabaye direct haciye igihe kingana gute mwaratandukanye one week mu kimweri kimwe yari umaze kwishumbusha kandi gahungu muri gukunda byose yari maranereta ariko uwo muhungu n'ubundi mwari musanzwe muvugana muri kumwe n'uwo muntu cyangwa ni kwa kundi umuntu aho ari muri relationship yawe abazwa agahita ashaka nyine kugira nyine ino yego ibyo byakubayeho turamutse duhamagaye boyfriend wa right now tukamubaza izina ry'umukunzi wiwe yavuga wowe ntago mbiza ko amahirwe menshi nibyo yavuga wigeze se ubona boyfriend wawe aguca inyuma oya wigeze ubikeka nabikekaga mbere gusa ubu ngubu ubu ngubu wapi ntabwo uri gukeka mbere yuko duhamagara umukunzi wawe noneho njye yarahebye kuzana telefone ntago nabasha kujya kuzana telefone ngo duhamagare umukunzi wawe and then wowe urafata ino mic ugira ikintu ubwira umukunzi wawe either nyine uramubwira ibikuri ku mutima umubwire n'ibyo umwifuriza sibyo then nanjye ubwo ndabona ndi kugaruka ahita umereza nimero z'umukunzi wawe ndamuhamagara mubwire ko ndi kumwe na girlfriend wiwe ikintu ndi bumusabe ni iki mwe gusa nawaza se izina ry'umukunzi wawe ni irihe then twumve ibyo ari butubwire just to confirm ko ari we wenyine akunda ready hold the mic ngagire ikintu ndi umukunzi wawe yo is your girl Nina darling nyine bebe najya nkubwire yuko ngukunda cyane nyine wifuriza ibintu byinshi muri uno mwaka ino ya byarebye umubwiye ngo isi nanjye mbwira ni umwe umubwiye ko mukunda cyane umubwiye ko mukunda cyane he's the best okay that's massive no fata ino phone nimero zo za boyfriend wawe zizi mu mutwe ziriya muri telefone yawe no ndazizi okay ugiye kwandika muri nimero z'umukunzi wawe then ngenda muhamagara mubwire ko ndi kumwe na girlfriend we ngiye niya pati nkunda cyane iyo tugiye guhamagara umukunzi w'umuntu biba biri massive biba biri crazy okay shyiramo urazibagiwe se kandi wari uvuze ko uzizi uhise uzibagirwa ni kuba nzizi ndazizi gusa nyine tu okay kompiri kompiri murebe nyine neza nimba kuko arizo yeah this is a loyalty tweet gahunda ni yayindi kabisa abantu bose bari muri kigali ngomba kumenya ko muri safe ibintu ari isuku urumva ibintu ari umutekano kabisa umuntu wese uri mu rukundo agomba kuba ari safe akavuga ati niba mfite umukunzi n'uwanjye gusa kandi nabyo mbifuriza abantu bari mu rukundo mukundane urukundo rufite intego ku buryo ejo n'ejo bundi urumva nazakora umuryango mukanadutumira mu bukwe tukaza kumenya wa gwani peyi Are you ready to hamagare umukunzi wawe? I'm ready. Okay, it's about to go down. Yeah.
Mana dufasha dufate. Alo? Salamu. Salama Grand Frere. Salamu, salamu. Meze neza? Meze neza ntarebe. Ya makuru y'iminsi. Ah, makuru biragenda ntarebe. Ayanyu. Natwe tumeze neza, ntabwo wamenye. Yego, ntabwo nakumenye. Yanjye nitwa The Real Gasana, ndi umu YouTuber. Yego. Mfite ikiganiro bita Loyalty Test. Yego. Umukunzi wawe yarampamagaye ansaba ko twakorana ikiganiro. Right now turi kumwe. So ndakubaza ibibazo nka bitatu ubundi umesha muri byo gutsindira impano mu kiganiro cyacu nimba nta kintu bigutwaye. Siko nari mfite akazi kenshi ba. Eh? Ko nari mfite akazi kenshi ntabwo twaza kuvugana nyuma. Oya urampa umunota umwe gusa. Ni umunota umwe gusa cyangwa amasegonda 30 nta kibazo. Eh ngaho gira vuba ntari bigira vuba. Umukunzi wawe marangiye zingana gute? Kunzi wanjye tumaranye imyaka ibiri. Maranye imyaka ibiri? Yego. Okay. Umukunzi wawe ni muremure cyangwa ni mugufi? Ni muremure, muremure biraho ngaho. Muremure bitari cyane. Muremure bitari cyane. Yego. Okay. Niba atari ibanga umukunzi wawe yitwa nde? Eh, ntabwo ari ngombwa, yabikwibwiriye. Eh? Sinari kumuha izina se yari kubwiye. Numva bitari ngombwa cyane. Izina yari imbwiye ariko nawe ndashaka kudukonfirimira. Izina ryose. Njya amazina y'umukunzi wanjye amwita Kevin. Yitwa Kevin? Yitwa Kevin. Ngo yitwa nde? Alo? Alo? Umukunzi wawe yitwa? Yitwa Kevin. Yitwa Kevin. Niwe mukunzi wenyine ngira. Umukunzi wawe ni Kevin? Yego. Oh my gosh. Sibe buri seriye? Seriye. Ibyanjye ntasuzi ko byarangiye. Sibe kubwiye. Abimbwire wese. Kuki wakomeza ugenda uvuga ahantu hose ko nyikundana nawe? Ubundi se muri kuvuganira muze? Na, wese siyizi, ndakuzi. Narabizi, narabikubwiye ma, narabikubwiye ko. Wambwiye? Nabwiye ko nutareka biriya bintu. Nyine uzagumane na bariya washatse. Yego se? Oya na, njye ndatuje, ndashaka kunsenyera ahubwo. Byanjye nabi byararangiye. Usuri seriye? Kandi sorry kabisa, sorry. Nizere kuri kwikinira. Eh? Oya ndi seriye ma, ndi seriye. Yanjye bane kandi. Ariko ngo. Oya bishaka kubeshya. Tutangaza amakuru. Nishuwa neza ko ndi kubeshya? Nabwiye ko ibyanjye nabi byarangiye. Kandi sorry sorry. Sorry kabisa. Reka mbwire babe. Ushaka uzi ko ari imikino gusa uzicuza, sibyo? Reka tubitegereze. Imana ko vine wawe. Mama ubwire. Ibiki yakubwiye? Ibiki se nyine yambwiye? Kuko twari turi kumwe mu kanya ngo ibiki. Kandi avuze ko ari ibintu yakubwiye. Nta bintu yambwiye nabyo. Ni kwa kuntu nyine murabura kuntu yiregura nyine. Ariko ko ari ibintu yakubwiye. Katabivuze se. Katabivuze. Ariko ibyo bintu ni ibiki? Ntabyo yatubwiye. Ibyo bintu nabyo. Mwese arakubeshye? Ndakubwiza ukuri tumeranye neza bwo se. Nyine arakubeshye? Sinzi nyine tu. Ko uvuze ngo ukurikire ngo abo ngabo se ngo. Abahe se nyine? Abahe? Nyuma yuko mutandukanye se mwasubiranye ryari? Cyangwa ni ryari kukubwira? Si twatandukanye acamo ukwezi kumwe. Ari friendi wawe. Ko
nari ubwo menye kwiruka ushobora kuba azi ko ari planka aza kuza kumpamagara aka njye numvishe avuga nyine nkaho wenda hari ibintu ufite mutumvikanye yakubujije ngo ureke nta bintu yakubujije ngo ureke kandi yavuze ngo hari ibintu ngo iki ahubwo ibyo bintu ni ibiki ni kwa kundi umuntu aba ashaka kwiregura nyine tu yafashwe akabura ahantu hera nyine yiregura nta kibazo nari mfitanye nawe muhamagare tubimubaze njye tubamaze